Imana isigaye intangaza muri iyi minsi. It is amazing me these days. Ibintu ndimo nsenga mbere yuko nza nkavuga nti Imana niba ushaka ko nzaririmba, niba ushaka ko nzasangira n'abantu bawe. I was praying before coming here. I was like, if God, if you want me to worship with your people, then sinagira ikintu numva kiri special. Let me feel something, and I didn't feel anything special. Iminsi yegereje ndimo kugeza igihe cyo kuza. And when time got closer, numva hari indirimbo ikomeje kuririmba mu mutima wanjye. A song came to my mind. Ariko ikaba n'indirimbo itarasohoka. And it's a song that's not, I haven't released yet. It's not out there. Ni indirimbo Imana yampaye hashize nk'ukwezi gato yandi mu bihe byanjye no fellowshipinga no gusenga. It's a song that God revealed to me when I was worshiping and numva ikomeje kuririmba mu mutima wanjye mbara nk'iminsi 3 non-stop. That song kept coming back in my mind for like 3 days. Then mbwira my wife, umudamu wanjye. And then I told my wife. Ya ndirimbo ko Imana yayimpaye ndi mu bihe byanjye, naramubwiye ntari indirimbo irimo kuza idahagarara idudubiza umutima wanjye. Indirimbo wari wayumva cyangwa n'ahandi hantu nyizi, ariko nkumva nta handi hantu nyizi, ati nta handi hantu nyizi. I showed my wife, there's this song that's been coming to my mind. Have you listened to this song or do you know this song? So rero a couple days ago ndamwani iyi ndirimbo yagarutse kandi hari hashize nk'ibyumweru bitatu nyine yareke aho irongera iragaruka buri gitondo nkumva irimo iraririmba, sije urimo kuririmba ariko irimo iraririmba. After a couple weeks the song came back again to my mind. Ndavuga ni I don't know what that means. I know that's God's voice telling me there is a message ivuye muri iri jambo. I said to my wife, I don't know what's going on, but I feel like there's a message that's coming from this song. So then mvuganye na Deo umwe muri team bahano barimo gutegura ibintu, ndamaze what are you guys expecting in this conference? No. Then I talked to Deo umwe mu barimo barategura hano, ndamaze ngo niki mwiteguye kuri njye hasa niki mushaka nzakora. So mubaje iryo jambo aravuga ati that's a good question. I think there's no bigger expectation. We just want an impact to happen. Deo arambwira ngo nta kidasanzwe dushaka dutegereje, dushaka kugira gusa ko dushaka kugira gusa ngo hazaba impinduka. So numva exactly it's a confirmation n'indirimbo iyo nyine indirimbo yarimo indirimba muri iyo minsi. And that was like a confirmation that the song I had to sing it today. So indirimbo iravuga cyangwa and the song goes, ndusheho gusa nawe, ndusheho gusa nawe. The song basically goes, let me look more like you. Yeah. Thank you for interpretation. That's good enough. So the rest, let's sing. I think I put it in English. I can sing small. For those who don't understand the language, you can pick up. It goes like this. I want to be more like you, Lord. I want to be more like you, Lord. I want to know you more and more, Jesus. I want to be more like you, Lord. Then numva imaye gitero kivuga ngo buri kondushaho kugushaka niko ndushaho kukwegera, buri kondushaho kukwegera niko ndushaho kukumenya, buri kondushaho kukumenya niko ndushaho kugukunda, ndusheho gusa nawe mwami we, ndusheho gusa nawe. So ikaririmba buri gitondo nkumva irimo iraririmba every day, every morning. Buri kirusha kuririmba nkumva Yesu arushaho kundyohera. Urumva? No nkabuza, just what are you trying to tell me, Jesus? Why do I feel like I just want to know you more
I want to be more like you. And the more I know you, in English, by the way, in English it says like this: the more I seek you, the more I find you. The more I find you, the more I know you, or the more I want you. The more I know you, the more I love you. I wanna be more like you, Lord. Thank you, Jesus. Anyway, I just want to say thank you so much for inviting me here. I'm very humbled to be here. Like my brother Pastor just said, last time I was here, I was sick. And my voice couldn't sing, but we still worshiped God. Amen. From that time, I kept learning to worship God with my heart, not my mind. Kuva icyo gihe natangiye kwiga kuramya Imana dukoresheje imitima atari amajwi gusa. No mu gihe ijwi ritarimo gukora neza cyangwa ibyuma bitari gukora, tukaramya Imana bivuye ahantu hari deep. Amen. So I just have 15 minutes nonaha ndayikoresha neza kuko nzi ko afternoon turagaruka hano nijoro hari ikindi gitaramo siko bimeze. Nejo mu gitondo turi hano na nimugoroba turi hano amatangazo kera nayatanze siko bimeze. So icyo nshaka gukora, Bishop amaze kubwiriza ijambo na ndi hari the whole time numva niyo context nanjye nari mfite, niyo set list Imana yampaye. So njyewe umwanya ngiye gukora nk'abaramyi mu kanya kadogo nari buze kuza tugiye kubategura kugira ngo ibikomeza bikorwa byose amagambo ari buvugwe umutima wawe ube uteguye. Mbwira mugenzi wawe ngo ntusigare inyuma. Okay? Ntusigare habe namba. Amen. Akandi ngiye kubaha mbere yuko abantu binjiramo tugakora ibyo twarepese nako gashasha umwuka wera arimo kugenda mpa muri iyi minsi. Turavuga gutya ngo aho imbaraga zanje zirangirira nihwize zitangirira, aho ubwenge bwanjye burangirira nihubwe butangirira, aho imbaraga zanje zirangirira niwize zitangirira. Thank you, Jesus. Aho ubwenge bwanjye burangirira nihubwe butangirira. Ntabwo nkiri uwo kwirwanirira kuko mfite undwanirira. Iyo naniwe ndamuhamagara akansindira intambara. Ntabwo nkiri uwo kwirwanirira kuko mfite undwanirira. Iyo naniwe ndamuhamagara akansindira intambara. Aho imbaraga zanje zirangirira niwize zitangirira, aho ubwenge bwanjye burangirira nihubwe butangirira. Aho imbaraga zirangirira niwize zitangirira aho ubwenge bwanjye burangirira nihubwe
mbasabire duhaguruke turamye hamwe together mu ndirimbo musanzwe muzi. Izo ni zo Mwuka ari kuduha ntabwo zirasohoka, ariko turusheho gusa na Yesu. Siko bimeze, turusheho gusa na Yesu amanywa na nijoro, buri ko bwije nuko bukeye. Thank you Jesus. Numiteho umukiza wawe. Kanumva amajwi yanyu. Umvugo nganya, mubwire ntusigare inyuma. Ubwo genderera nanje makwegera intebe ya mabwimbabazi upfukamiye baba, nta wundi nakwiza, ni wowe nshaka, ni wowe nshaka. Mubwire ngo vura ibikomere byanjye, vura ibikomere byanjye, umbabarire. Twese hamwe mubwire ngo Yesu we, Yesu mukiza, Yesu we, Yesu we mukiza, konganya muri weekend. Yesu we ugenderera nanjye ntuzi. Yesu we, yarabosete yarabosaka beba umukonanya ugenderera nanjye ntusige, nanjye ntusige. Subira kandi Yesu we, hallelujah, rebushata. Savior, Savior,
hear my humble cry. While on others thou art calling, do not pass me by. mubwira ngo ntusige njyenyine Yesu we, nguhayo mutima wanje winjiremo, nkoresha icyo ushaka, mpindura icyuma cyawe, mpindura icyuma cyawe. This microphone up please. Mukunzi wanje we, ndaje ugenza uko ushaka, nguhaye umutima wanje winjiremo, nkoresha icyo ushaka, mpindura icyuma cyawe, mukunzi wanje we, rebo sataya, ndaje ugenza uko ushaka, nguhaye umutima wanje winjiremo, nkoresha mpindura icyuma cyawe, mukunzi wanje ndaje mukunzi wanje we, ndaje mukunzi wanje we, muri iyi weekend icyo wangambiriyeho kera dore
bivuga ubihamya gukora umurimo utari uwanje nabyo n'ubutsi oya mureshi biririmba utekereza umuhamagaro wawe n'uwuhe kandi gukora umurimo utari uwanje nabyo n'ubutsi oya mureshi dore imbere yawe dore imbere Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Yes, hallelujah. Ibazwa Yesu. Yes, yes. Reka tuvuge ngo twiyambure ibitari by'Imana twambara umwenda wera. Oh. Kwese twiyambure ibitari by'Imana twambara umwenda wera. Twiyambure ibitari by'Imana twambara umwenda wera. Iby'Imana birangwa n'urukundo, ineza n'imbabazi. Twiyambure ibitari by'Imana twambara umwenda wera.
sinzigera kamirimo bihamisha ibiganza bizamuye bihamisha ibiganza bizamuye sinzigera niba kamirimo turasubiramo kandi sinzigera niba Amashyi ku mwami